kugira ngo rube rwiza mugomba kubiharanira, kubikorera, kumenya uwo mubana, kumenya ibyo akunda, kumenya ibyo yanga, kumenya uko ateye. Ibyo byose burya nubwo mwaba fiancé wari uzi kumuzi ariko ntabwo wari umuzi, wenda hari ibyo wari uzi bike ariko ubu ngubu nibwo ugiye kumumenya neza neza. Nari tujye twumva ngo nabonye akamarayika uzakabona neza umuntu, nubwo uzamenya ko uwo mubona ari akamarayika. Hari igihe uzagera ukabona wenda baguhinduriye, ariko ntabwo baba baguhinduriye, umuntu nyine niko ateye umuntu. Reka dutuze, umuntu ni mugari. Niyo mpamvu babwira ngo hari ibyo twari tuzi ariko n'ibyo tutari tuzi tuzamenya. Ariko ibyo byose biba bisaba kwihangana, kubisengera, kumwiga. Niba wenda uzi ko avugira hejuru wowe ugasa nk'uvugira hasi, nubwo wenda kwari uko uteye, byose biba bisaba nyine kwiga mugenzi wawe. Kubera iki? Kubera ko icyo twifuza nuko mugomba kubana, muba waramukunze ukamuhitamo mu bantu benshi uba waramenye. Si wenda siwe mukobwa wenyine uba warabonye waramenya, cyangwa se mwarigeze mukundana, cyangwa se umuhungu uba mwarigeze mukundana wenyine, ariko niba ubuhisemo gusozanya ubu buzima muri kumwe. Nta muntu n'umwe wifuza, ubwo niko mbitekereza, cyangwa se buri wese wenda yaba abitekereza, wifuza kubana n'umuntu target si cyangwa intego ari uko batandukana. Yego bijya bibaho, ariko percentage ni nkeya. Uvuga uti ngiye kugenda, ngiye kubaka urugo rwanjye, ngiye kumera wenda nk'ababyeyi banjye nimba aribo bari cyitegerezo cyawe, cyangwa se ngiye kumera nka mukuru wanjye, cyangwa se ngiye kubigenza nka gutyo. Rero biba bibabaje iyo ugezeyo ukavuga uti wabivamo. Niyo mpamvu icyo tuba twifuzaho ni umuryango muzima, mukarera igihugu kikazavamo abantu bazima. Akenshi usanga gupfa k'umuntu kuba kwarahereye hasi, kuba kwarahereye ku bamubyara. Iyo umwana avutse mu rugo harimo intonganya, burya wenda ashobora no kutabivuga ariko akura nabi. Nta mwana wifuza kuvuka ku babyeyi batumvikana. Iyo umwana avutse ku babyeyi bumvikana, iyo umwana akuriye mu muryango mwiza, nawe akura neza, ugasanga ni akana nyine kashimishije, kanishimye. Rero icyo tubifuzaho abageni bacu beza ni ukuzagira umuryango mwiza. Nicyo iyi mbaga iteraniye hano, nicyo izi nshuti ziteraniye hano n'ababyeyi n'abavandimwe baba babifuzaho. Twakomeza tureba ku bijyanye na gishobora gusesa ishyingirwa. Ishyingirwa riseswa n'ibintu bibiri. Hari ubukwe bw'umwe mu bashyingiranywe, cyangwa se ubukwe muri rusange, ubukwe nta muntu bajya inama. Hakaba n'ikindi cyitwa gutana kw'abashyingiranywe. Gutandukana kw'abashyingiranywe, hari ibintu itegeko riba ryarateganyije, hari n'ibindi bintu abantu bashobora ubwabo bitewe n'uko babyumva bashobora gushingira bakavuga bati ngiye numva tutakigendanye, cyangwa se numva ntakibishoboye. Kimwe gishobora gutuma abashyingiranywe bashobora gutandukana burundu ni ukutabana. Nari nabivuzeho, kutabana k'umugore n'umugabo hagashira umwaka
mugenzi umwe muri bo atazi aho mugenzi we aba. Bijyanye n'ubuzima tubamo bwa buri munsi, mushobora kutabana kubw'impamvu z'ubuzima, birumvikana mwabiganireho, wenda mugashyingira buri munsi, umugabo ugahita bamuha misiyo akajya hanze. Ibyo ngibyo ntabwo wabyita kutabana ko bashyingirana. Nubwo mutabana ariko mwabiganireho, mwabigiyeho inama. Kutabana mvuga ni cya gihe umwe mu bashyingiranywe afata icyemezo akaba yagenda mugenzi we atabizi, cyangwa se mugashyingiranwa umwe akajya hanze undi akaguma wenda mu gihugu, wowe ukabona ntituzabishobora kuzategereza icyo gihe cyose, nkurikije ko wenda ntashobora kutazabona ibyangombwa vuba, cyangwa se nkurikije ko hari amakuru yandi numvise wenda ko yaje ari ukugira ngo anyihishe, yewe numva ntabyihanganira. Icyo gihe umwe mu bashyingiranywe ashobora gufata icyemezo akagikana urukiko rugakora ikintu, urukiko rukaba rwabatandukanye. Ikindi gishobora gutuma abashyingiranywe batandukana ni ukudatanga ibitunga urugo. Ni inshingano ikomeye kubera ko ntabwo uba warasanze uwo mwakundanye cyangwa se urazanye umudamu mu rugo umwicisha inzara kandi ufite ubushobozi. Yego bijya bibaho ko urugo rushobora kubura amikoro, ariko igihe rwabuze amikoro ntabwo uzarenganya mugenzi wawe ngo yanze kugutunga. Yanze kugutunga kandi ubibona ko nta bushobozi nawe afite. Icyo gihe ntibizakubabaza ngo uvuge mu kanwa ngo nashatse rwose ngiye kuzapfira hano. Uwo mugiye kubana mu matora niho mujya murahira, cyangwa se bitewe n'idini runaka, twaba dufite tutunze, twaba tudatunze, twaba turwaye cyangwa se turi bazima, na bya bindi byose abantu bajya bavuga. Irandahiro iba ari ikintu gikomeye. Nuko abantu batagiha agaciro ikintu cyitwa indahiro, ariko ubundi indahiro ni ikintu kiba gikomeye cyane. Umuntu aba akwiye gusubiza amaso inyuma akareba ubundi indahiro ya mbere ni ya yindi uvuga ngo ndabyemeye. Burya ndabyemeye ntabwo byakabaye byiza umuntu aba yabitekerejeho, ariko mpamya ntashidikanya ko mwebwe mwabitekerejeho. Ntabwo muba muzahura n'ibintu byinshi byiza, muzahura n'ibibi. Ni uko urugendo rumera. Urugendo ntabwo ari umuhanda ugororotse gusa. Urugendo habamo amakoni, urugendo rujya rubamo amambutiyaje, urugendo rubamo dodani, ibyo byose. Ariko ibyo ngibyo ntabwo bibuza umugenzi kugera iyo agiye. Ntabwo wajya mu muhanda ngo nubona na ambutiyaje ukate usubire iyo wari uvuye. Icyo gihe iyo uhuye n'ibyo ngibyo urakomeza. Niyo mpamvu n'urugendo rw'urugo narwo ni inzira umuntu agomba kugaburinga cyangwa se gukomeza kugira ngo agere aho ashaka kugera. Twari turimo kuvuga mu kijyanye no gutunga urugo. Rero gutunga urugo ni inshingano ikomeye, inshingano ireba abashyingiranywe bombi, yaba ari umugabo yaba ari umugore. Ikindi gishobora gutuma abashyingiranywe wenda bashobora gutandukana ni igihe bashobora kubona ko bafitanye amasano ya bugufi. Mu gihugu cyacu hagiye habamo ibintu byinshi bitandukanye bituma habaho gutatana kw'imiryango. Ushobora kugera mu rugo ugasanga washakanye na mushiki wawe utabizi. Icyo gihe ushobora gusaba urukiko ko babatandukanye, nabyo bakaba babishingiraho bakaba babatandukanye. Ikindi gishobora gutuma bashyingiranywe batandukana ni igihe ugeze mu rugo ugasanga hari irindi shyingirwa ryabaye kandi ritarigeze rivanwaho n'icyemezo cy'urukiko. Bijya bibaho ko abantu bashobora gushakana bagahita batandukana, umwe akaba ukwe undi akabuka. Icyo gihe ntabwo babyita gutandukana.
ntabwo babyita gutandukana, ahubwo wabyita nko guturuka dukurikije itegeko rigenda bivuga. Icyo gihe hatabayeho gutandukana kw'abashyingiranywe binyuze mu nzira ziteganywa n'amategeko, nyuma hakaza kugaragara ko hari irindi shyingirwa ryigeze kuba, icyo gihe ryashyingirwa ryari ryarabaye naryo rikora iki? Rivaho. Ku ntego kumwe mu bashyingiranywe biterwa n'uko umwe mu bashyingiranywe babyumva. Hari ushobora kuba wenda numva umuntu umpoza ku nkeke ari umuntu wahora ambwira amaga anyurira, ugahora ucyurira umuntu n'ubundi n'iwanyu niko babaye, n'ubundi iwanyu nuko mumeze, iwanyu bari barabambwiye. Icyo ngicyo kikaba cyamubaza, hakaba n'ubundi bakibwira wenda ntibimubabaze. Hakaba hari n'undi ushobora kuvuga uti njyewe nakwihanganira iki, nshobora kwihanganira gutukwa n'umugabo ariko ntashobora kwihanganira umugabo wamubite. Twebwe tukabibona tukabona birabangamye. Uriya mugore ahora kubitwa buri munsi buriya ngo arashaka iki? Ubwo niba yatanganiye nk'ingero ku badamu, we yabibona akumva ntacyo bimutwaye, bitwa kuba bosi atanga icyo kurya, atanga rasi. Kanjogera injongi oya mama we uwaruka kumwega ndagukunda n'impamo ko nagukunda. Steve Gatete maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Umurungi Sandrine umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe Umurungi Sandrine maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Gatete Yves umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ndagukunda n'impamo nakumereye impwemwe oya mama we hagati y'igituza ndagukunda n'impamo nakumereye imbuguyu oya mama we hepfo y'umukondo ndagukunda n'impamo zikorakore muzumve. ishingiye kandi ku bubasha buhabwa n'amategeko, yemezwa ubu bashyingiranywe n'amategeko abiteganya.
kanjogera injongi oya mama we uwaruka kumwega ndagukunda n'impamo ko nagukunze kera oya mama we tukiri bato twemye ndagukunda n'impamo